Café Energy. Café Energy ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Café Energy yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Café Energy. Reka nkwifurize kugira ibihe byiza, reka nguhe ikaze mu kiganiro Café Energy. Ikiganiro ukurikira guhera ku wa mbere w'icyumweru kugera ku wa gatanu w'icyumweru, guhera isaa 12 n'iminota 30 za mu gitondo kugera isaa moya za mu gitondo. Ngiye guha ikaze nitwa Olivier Nkurunziza. Ni kenshi duhisha kure cyane ibyerekeye amateka yacu y'ibyahise. Uyu munsi hari ibyo tutishimira ko byamenyekana muri rubanda kubera ko biduteye ipfunwe, kandi tukaba tutifuza ko buri wese amenye ibibi byatubayeho. Tekereza ku bibi wakoze uhereye ejo hashize kugeza mu yindi minsi yose yahise. Ndavuga guhera ejo hashize, uhatekereze, utekereze no mu yindi minsi yose igihe cyahise. Kubitekereza ubwabyo birimo kuko babaza kubera ko ubaye uhasubiye wakwisubiraho, ntubikore. Ndavuga ku bikorwa bitari byiza wakoze cyangwa wagize mu ruhare kugira ngo bibeho. Ibaze noneho uko ubizi wenyine, iyo hagize undi muntu bimenya ko byakubayeho cyangwa wabikoze, icyo gihe biragushingura cyane kurushaho. Abenshi muri twe ntabwo dukunda kuvuga ku nkuru z'ibibi twakoze mu hahise. Gusereka dutekereza uko twakira ibituvugwaho biri byo n'ibitari byo, ariko bitari byiza. Ndavuga ibibi. Hari inkuru nyinshi zikuvugwaho, harimo iz'ukuri utakwemera nawe ubwawe kwa ari ukuri kuko ziguteye urubaga, ndetse hari inkuru zishobora no kuba zirimo ibinyoma cyangwa inkuru zitagushimishije kumva abantu barimo kukuvugaho. Hari abatabasha kubyakira, bishobora no gutuma bafata indi myanzuro itari myiza batigeze bifuza gufata mu buzima bwabo. Tuvugishije ukuri, wowe urimo kutwumva aka kanya, reka tuvuge ku bantu bafite abafasha. Wowe ufite umufasha kuri uyu munsi ukaba urimo kutwumva, hari ibyo wamuhishe kuko utakwishimira ko hari umuntu n'umwe uzi neza inkuru yawe hafi ya yose y'ubuzima bwawe. Wagerageje kumubwira ibyo wabonaga ari ingenzi kandi bizatuma gukunda cyane, bizatuma kwibazaho cyane. Mu by'ukuri wabyitwaramo gute igihe yaba yamenye ukuri kwa nyako ku nkuru utifuje kwamenya? Tekereza bya bindi wamuhishe, bya bindi byose utifuje kwamenya. Ubwo navuze wa muntu akenshi twese turabizi ko ari umuntu wa mbere uba wizeye kuri benshi, umufasha wawe umwizeye, bidakoyeho ko ushobora no kuba ufite undi muntu wizeye cyane, ariko abenshi turabizi ko umufasha w'umuntu ari we yizera, akabwira ibintu byose, buri kimwe cyose akaba yakimubwira. Uretse ko ushobora gusanga hari ikintu cyangwa hari n'ibintu wamuhishe kuko uzi ko abimenye bitagushimisha kuba bizi. Wowe urimo kutwumva muri aka kanya, wabyitwaramo gute igihe inshuti zawe ndetse n'abantu yewe mutaziranye bamenye inkuru utigeze wifuza ko bamenya? Ese biroroshye ko wabyakirukana byemera? Tekereza neza, ugerageze urebe imyitwarire yakuranga muri icyo gihe, kuko ntabwo ushobora guhishira buri kimwe utifuza ko kimenyekana nk'uko ubitekereza. Aka kanya hari ibintu byinshi uzi ko wahishe utifuza ko bimenyekana, gusa ikibazo gikomeye ni uko igihe urimo guteka mu gikoni cyawe, abantu ntabwo bamenya neza amafunguro utetse, ariko buryo umwotsi uracumba cyangwa ukazamuka, abantu bakamenya ko utetse, ndetse birashoboka ko banagusura kubahisha ibyo watetse bikagorana, bikaza kurangira bamenye n'ibyo watetse. Ni bya bindi bavuga ngo ntawuhishe umuriro ngo ahishe n'umwotsi. Ibyo byose maze gukomozaho biri mu mbogamizi ikomeye cyane mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo wawe, ndetse no kuba icyitegererezo mu bandi, no kuba wagera ku ntego zawe z'ibyo wifuza kuzageraho mu gihe cyawe cyahazaza, no kuba hari byinshi utagezeho kuri uyu munsi kubera ko ibyo bintu bihora biguteye ipfunwe. Hari abantu babivugaho bikaba byagushingura cyangwa bikaba byagutera kubaho utishimye, kubaho wicuza ibyo wakoze, kubaho wumva muri rubanda utisanzuye cyangwa muri bagenzi bawe, ukajya ubona umuntu bitewe n'inkura kuziho ugahita wumvura babaye. Wahura n'umuntu mu kazi ugatekereza ko ari inkuru akuziho cyangwa hari ibyakubayeho azi, ukumva biguteye ipfunwe, ntubashe gukora neza ibyo wagombye gukora.
ukaba uri muri karitsiye wanyu cyangwa aho utuye wabuzi ko bagenzi ba umuturanye hari ibyo bazi wakoze ariko ari amakosa, ukajya ugenda usa n'uwikandagira, ukajya ugenda utarimo kugenda neza, ukagenda wumva ipfunwa ari ryose. Gusa ibyo ngibyo ntago bikwiriye, wagombye kwiga uburyo wakira buri kimwe cyose n'uburyo ukitwaramo, kuko bizagufasha kwiteza imbere, bizagufasha kugira ngo uzabeho neza cyane ndetse uzahamye intego z'ubuzima n'icyerekezo cy'ubuzima bwawe. Mu kiganiro Cafe Energy twubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo mu kugufasha urimo kutwumva guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Urimo kutwumva uyu munsi tugiye kuganira kuri umwe mu byamamara benshi bamenye cyangwa ukaba aribwo bwa mbere ugiye kumwumva, ugiye kumumenya kuri uyu munsi, ukaba ugiye kumenya ibyamuranze mu rugendo rwe rw'ibyo yakoze byatumye aba icyamamare, ibyamubangamiye bijyana n'ingingo dukomojeho yo kuti ishimira inkuru z'ibyatobayeho mu gihe cyacu cyahise. Reka nongere ngo ikaze mu kiganiro Cafe Energy cyo kuri uyu munsi. Ngewe nitwa Olivier Nkurunziza. Wentworth Miller ni umukinnyi wa filime wamenyekanye cyane ubwo yakinaga filime y'uruhererekane, niyo yamenyekanyemo cyane kurusha izindi yitwa Prison Break, imwe mu zakunzwe cyane aho akinamo yitwa Michael Scofield. Hari benshi bibajije inkuru y'ubuzima bw'uyu musore ugaragaza ubuhanga budasanzwe muri iyo filime, umusore wagaragaje ko afite ubuhanga budasanzwe mu kuba yacika iyo gereza ndetse agatorokesha na bagenzi be, aho yagaragaje amatatu waje ku mubiri we cyangwa ibishushanyo biri ku mubiri we biriho inzira yose iyo gereza yararimo, bitoroshye ko umuntu wari wese yapfa kuyisohokamo mu gihe yaba yarafunzwe. Hari byinshi keneye kumumenyaho mu rugendo rw'icyo rw'ibikorwa bye muri sinema ndetse n'ibyo yagiye ageraho n'uburyo yagiye abigeraho byose muri rusange. Amazina ye bwite nakubwiye ko yitwa Wentworth Miller. Benshi bamuzi ku izina rya Michael Scofield. Uyu nguyu yavutse ku itariki ya 2 Kamena mu mwaka w'1972. Uyu nguyu ni umwanditsi wa filime, arazikina ndetse yarazikinnye akanaziyobora. Gukina yitwa iri zina yamenyekanyeho cyane rya Scofield muri filime y'uruhererekane imwe mu zakunzwe cyane yitwa Prison Break. Niyo filime ya mbere yatumye amenyekana cyane ku isi kurusha izindi zose yagaragayemo, cyane ko atari nayo ya mbere yaragaragayemo. Uyu Mira turi kuvugaho, uyu nguyu yabaye cyane igihe kinini muri Los Angeles. Afite bashiki babiri barimo witwa Leia ndetse n'uwitwa Gillian. Afite ubwene, uyu nguyu yarafite ubwene gihugu bubiri harimo kuba umunyamerika n'umwongereza. Nyuma yaho ubwo yakinnye prison muri Prison Break ikamugira icyamamare, uyu musore yatangiye kubaho ubuzima bwihariye cyangwa uri private life. Akimara gukina iyo filime ubwo tabaga ari mu kazi, yabaga yibereye mu rugo rwe gusa byonyine, agakunda koga, kujya muri piscine, agakora swimming, agakunda gusoma ibitabo ndetse no gusohokera mu maresitora mu gihe cyo mu mpera za weekend. Nyuma kandi yakunze kujya ajya mu mashuri atandukanye kugira ngo agende ahugura abandi bitewe n'ubumenyi butandukanye yagiye agaragaza, ariko akabahugura ku bijyanye na kariya gusa, ntakunde ko bamwinjira mu bijyanye n'inkuru y'ubuzima bwe bwite. Hari n'ishuri yakunze kujya ajyamo cyane ryitwa The Art Institute of Chicago. Kuko ari ishuri ryigisha rikanahugura mu bijyanye na muzika, gushushanya no mu bijyanye no gukina amafilime n'amakinamico. Uyu mugabo turimo kuvugaho witwa Miller, abenshi bamenye nka Michael Scofield, yavukiye mu Bwongereza mu gace ka Shipping Norton. Abyarwa n'ababyeyi b'Abanyamerika. Nyina witwa Joy Marie ni umwarimu, uyu nguyu yari umwarimu, naho se witwa Wentworth Era Mira yari umwavoka ndetse akaba na mwarimu.
Ibisekuru bya mira biri hafi ku isi hose kandi biratangaje. Se umubyara afite inkomoko muri biri mu bihugu bijye binyuranye aribyo nka Afrika na Amerika cyangwa ibyo bita African American. Jamaica, Ubwongereza, Budage ndetse na Israheli. Nyina wa Mira we yarafite inkomoko mu Burusiya, Ubufaransa, Siria, Liban ndetse na muri Sweden. Akiri umwana muto yaranzwe no kugira ubuzima busa n'ubushaririyemo, ariko agakunda kuririmba kurusha ibindi byose, cyane ko yabarijwe no mu matsinda atandukanye aririmba nk'ikintu cyamushimishaga kurusha ibindi byose. Akiri umwana muto yize amashuri ye neza uhereye mu mashuri abanza kugera mu yisumbuye ndetse aza no kugera muri kaminuza aho mu mwaka w'igihumbi kimwe na 1990. Nibwo yarangije amashuri ya kaminuza y'icyiciro cya kabiri muri Princeton University mu buvanganzo bw'icyongereza cyangwa byo bita English Literature. Kuko kugeza muri icyo gihe kintu yakundaga cyane ari ibijyanye no kuririmba, yakundaga kubarizwa mu matsinda y'abaririmbyi atandukanye. Nyuma y'imyaka itanu arangije kaminuza, nibwo yagiye i Los Angeles muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kwiga ibigendanye no gukina filime. Nabyo bisa nkaho yabikundaga cyane, ariko mbere yaho ntabwo yabikundaga cyane nka muzika. Yatangiye kubyiga by'umwihariko abyinjiramo cyane kuko yabonaga ari ibintu akunda, haba umuziki haba na filime. Nyuma y'imyaka itatu yaratangiye kwiga ibyo ngibyo, nibwo uyu Mira turimo kuvugaho yagaragaye muri filime ya mbere ica kuri televiziyo yitwa Buffy the Vampire Slayer, aho yakinaga ari umunyeshuri uhinduka ikinyamaswa cyo mu nyanja. Filime nanone isa n'iyakunzwemo, ariko ntabwo yakunzwe cyane ku buryo yahise imugira ikirangirire. Yakomeje urwo rugendo muri 2002, nyuma y'imyaka ine umunyeshuri uhinduka ikinyamaswa cyo mu nyanja, niko abenshi bari baramumenye. Ubwo ngubwo muri 2002 noneho nibwo yatangiye gukina nk'umwe mu bakinnyi bibanze muri filime. Muri 2003 yabaye umukinnyi wungirije muri filime yitwa The Human Stain, akinana n'uwitwa Nicole Kidman. Yakomeje urugendo rwe muri sinema, akomeje kugenda agaragara muri filime zitandukanye. Ndashaka kugira ngo noneho tuze kugera kuri filime yamugize ikirangirire. Filime yaje gutuma abantu benshi batangira kwibaza ku buzima bwe, batangira no kugenda bacukumbura inkuru z'ubuzima bwe zahahize cyane ko yaramaze kuba icyamamare. Ibyo ari byose, iyo umuntu amaze kwamamara abantu batangira kwifuza kumenya ubuzima bwe bwahahise, ubuzima yanyuzemo kugira ngo azagere ku byo yagezeho kuri uyu munsi cyangwa muri icyo gihe yabigezeho. Mwaka w'ibihumbi bibiri na gatanu nibwo uyu mugabo yatowe nka Michael Scofield wagomba gukina muri filime y'uruhererekane yitwa Prison Break. Ni filime ya televiziyo ya Fox TV. Muri iyi filime ari nayo yatumye yamamara cyane ku isi hose. Ni filime agaragaramo ashaka gukiza umuvandimwe witwa Lincoln Burrows, abashaka kumufasha gucika urupfu nyuma yuko yahamijwe icyaha cy'ubwicanyi atigeze akora. Uyu nguyu nawe Michael Scofield yashatse uburyo bwose yinjira muri gereza kugira ngo azabashe gucikisha uwo mukuru we. Ashaka uburyo bwose azamukura muri iyo gereza, ariko abashije kwinjiramo, noneho akazabasha kumunyuza mu nzira zitemewe ariko zibasha kumufasha gucika muri iyo gereza kubera ko yashinjwaga ibyaha ngo atigeze akora. Muri iyo filime kandi arangwa n'amabara abamushushanyijeho ku mubiri cyangwa amatatuwaje y'ibishushanyo bitandukanye, ari nazo yifashisha mu buryo bwo gushaka gucikisha umuvandimwe we wari warakatiwe urwo gupfa. Ni ibintu akora abarebye iyi filime, ni ibintu yakoze abantu benshi bakabona ko biri mu bwenge butangaje cyane. Ni ibintu abantu benshi byatangiye batabyumva batabitekereza neza, ariko tatuwaje iri ku mubiri we ngo ni yonyine yagombaga kumufasha kuba yasohoka muri iyo gereza akabasha gucikisha n'umuvandimwe we mukuru. Iyi ngiyi ni filime y'uruhererekane yasohotse, ikaba yarakomeje kugenda ikundwa cyane ubwo no mu myaka yakomeje kugera kuri uyu munsi, guhera igihe yatangiye gukinirwa abantu benshi bagiye bifuza ko hari ibindi bice byagenda bisohoka bitewe n'uburyo bayikunze.
gusa ntago bigeza batangaza neza niba barayihagaritse cyetse ko bavuze ko bishobora ko bakomeza kuyikina, ariko uyu Michael Scofield yavuze ko ashobora kutazongera kugaragara mu bindi bice bitandukanye byo muri iyi filime. Niyo filime yamenyekaniyemo cyane ni nayo nkomojeho cyane kugira ngo noneho tuze kugira ku nkuru y'ubuzima bwatangiye kwibazwaho cyane. Inkuru y'ubuzima bwe yatangiye kugaragara ubwo yarimaze kuba icyo cyamamare, hari nibyo atifuje ko byamenyekana ubwo abantu bari batangiye kumwibazaho cyane. Wibuke iyi filime batangiye kuyikina mu mwaka w'2005, nyuma y'imyaka ibiri muri 2007 nibwo abantu benshi batandukanye bari baratangiye kugenda bandika inkuru ku buzima bw'uyu mugabo wari umaze kuba icyamamare kubera iyo filime yagaragayemo. Bari batangiye kwandika ko ashobora kuba ari umutinganyi cyangwa akunda abagabo bagenzi be babandi bita abage. Yatangiye kubihakana cyane ndetse biramubabaza cyane, avuga ko ari imwe mu nkuru yatangiye kumva abantu uburyo bayivugamo n'uburyo bagiye bayikomozaho biramubabaza cyane, ndetse atangira kubona ko kariyeri ye yatangiye igiye guhita yangirizwa n'ibyo ngibyo abantu bagiye gutangira kumuvugaho ubwo yabonaga ko bizangiriza isura ye muri rubanda. Yakomeje kugenda hatwa ibibazo nk'ibyo ngibyo muri interviews cyangwa mu biganiro bitandukanye yagendaga agirana n'itangazamakuru. Abantu benshi nicyo kintu cyonyine bakundaga kumubaza kugira ngo azavugishe ukuri koko niba akunda abagabo bagenzi be akaba agirana n'imibonano idasanzwe nabo. Muri 2013 nibwo yagaragaje ko afitanye isano n'abatinganyi, aho yanze kujya muri festival ya filime yaberaga mu Burusiya yitwa Saint Petersburg International Film Festival. Ni barwa hari barwa yanditse ayishyira ku rubuga rwitwa Grad, yavugaga ko atewe agahinda no kuba igihugu cy'Uburusiya gifata nabo abaturage bacyo babatinganyi. Icyo gihe none akimara kubivuga kandi yaragombaga kugaragara muri iyo festival, akavuga ko impamvu atayigaragayemo ari uko icyo gihugu gifata nabi abantu bagira urukundo abo bahuje ibitsina. Nibwo abantu batangiye noneho kubihamya, baravuga ati uyu mugabo noneho nubwo yabihakanye nubwo yakunze kuvuga ko atari byo ariko niwe tu. Yemeje ko atajya mu birori byateguwe n'igihugu gifata nabi abo bantu bateye nkawe, ndetse bakabuzwa uburenganzira bwo kubaho no gukundana uko babishaka ku mugaragaro. Ntabwo yigeze abikunda ko babimuvugaho, ariko ibimenyetso yatangiye kugenda agaragaza byatumye abantu benshi batangira kwemeza ya makuru bavugaga ko ashobora kuba agirira urukundo abagabo bagenzi be. Kimwe mu bintu atigeze akunda kuvugwaho mu buzima bwe ni ikijyana n'ubuzima bwe bwite bujyana n'umubano we hagati y'abakobwa ndetse n'abahungu, aho ndavuga umubano udasanzwe ujyana n'urukundo. Ngo akenshi ubwo yaganiraga n'itangazamakuru akabazwa icyo kibazo, yahitaga agaragaza impinduka zidasanzwe ko ntacyo ashaka kubitangazaho, ndetse ko bitamushimisha kuba babimubazaho habe na gatoya. Muri uwo mwaka wa 2013 kandi akimara gutangaza ibyo ngibyo katarajya muri iyo festival kubera iyo mpamvu yuko igihugu cy'Uburusiya gifite uko kidafata abo bantu mu buryo bwa nyabwo, abantu bahise babihamya baravuga bati none se umuntu uri kuvuga ibi ngibi ubashyigikiye ni gute noneho tutakwemeza ko ari uwo dutekereza ko atagira urukundo abo bahuje igitsina. Muri uwo mwaka yahawe ama interviews kugira ngo bamubaze impamvu ya nyayo yatumye atifuza kugaragaraho ngaho, ahita akomoza no ku nkuru noneho y'ubuzima bwe akiri umwana mutoya, ibyo atigeze yifuza gutangaza. Yaravuze ati njyewe nyifite imyaka 15 nagerageje inshuro nyinshi kwiyahura bitewe n'amagambo yamvugwagaho cyane ntishimiraga kumva bayamvugaho, kuko ngo guhera icyo gihe yashinjwaga n'ubundi kuba agira urukundo abahungu bagenzi be. Ngo byaje kumutera ipfunwe cyane, yanyura kuri bagenzi be bakavuga bati dore wa wundi tuzi gutya, dore wa wundi ukunda abahungu bagenzi be, dore wa wundi uteye gutya na gutya, bikamubabaza cyane. Ngo byaje no kugira haravuga ati se niyahure mve no muri iyi si bigira inzira, ariko aza kwisubiraho aza gukomeza kubaho muri ubwo buzima. Gusa nanone muri uwo mwaka ni nabwo yeruye kumugaragara avuga ati njyewe rwose ibyo bamvugaho nibyo ni ukuri, ati nk'uko bavuga ko ndi umutinganyi ndiwe, ati rwose nubwo ari inkuru itari nziza kuba nayemera ariko niko kuri.
gusa ngimpamvu yangaga kugira icyabivugaho nuko yakekaga ko bizangiriza bikomeye kariyeri ye yatangiye ndavuga kariyeri ye yo gukina filime cyangwa yo muri sinema umve na ubwo buzima bwo kubaho gutyo ahantu hose unyura bagushinja ibyo bintu ariko ntabwo yabyishimira ariko yageze aravuga ati aho kugira ngo abantu bajye bakomeza kunyibazaho ibintu ariko ibyo nkora nagombye kuba ndi proud cyangwa ibyo nakoze nagombye kuba ndi proud yo kubidefana cyangwa yo kwemera ko aribyo nkanavuga ko ariko nteye ariko meze reka mbyemere abantu bamfata uko bari ukondi bankundira ukondi babashe kwakira no kwemera uko nteye nuko meze kuko nubundi uko bankunze umuntu nkunda byukora zabyakira kandi abyemere uyu nguyu numwe mu bakinnyi ba filime wahiriwe na kariyeri ye ariko wahoze aterwa ipfunwe no guhora avugwaho icyo kibazo navuze haruguru cy'ubutinganyi ariko biza kurangira abyemeye aravuga ati nubundi uwagukunze agukundira buri kimwe cyose kikuriho n'abakunzi banjye ntago bazanyengira icyo ngicyo ndetse ntibyamubujije ko akomeza gukundwa cyane bitewe na role yagaragaje n'ubuhanga yagaragaje muri sinema yaravuze ati muri 2013 mu kwezi kwa 9 ubwo yaramaze gutangaza ibyo ngi byamaze kubyemera nyuma yaho yaje kuvuga ati ubu ngubu hari benshi bambonye imindi sura ariko hari nabandi benshi bankundiye ubuhanga nagaragaje muri filime cyangwa uburyo nakinye n'uburyo ngaragara muri filime bazakomeza kubinkundira bakabasha no kuma kazi ko kugaragara mu zindi filime batitaye kuri ibyo ngi byo abenshi bita ko ari sakirirego akanda ruko nteye urimo kutwumva uyu munsi tekereza ku bikorwa byawe utekereza neza niba uzishimira kuvugwa ku byo wakoraga mu gihe cyahahise hawe hari ibyo wakoze hari ibyo wakoraga uyu munsi se babikuvuzeho cyangwa babikubwiye wabyishimira tekereza neza niba ibyo wakoze bitaguteye ipfunwe uyu munsi ariko niba ariko bimeze wiga uburyo bwo kubyakira nuko wabyitwaramo kuko utahindura hahise hawe ariko nyamara hazaza ufite ubushobozi bwose bwo kuhahindura uyu munsi ufite ubwoba ku nkuru z'ubuzima bwawe zamenyekana abantu bakagutakariza icyizere urimo kutwumva hari icyo wakoze kugira ngo ugiraho ugeze kuri uyu munsi gusa ushobora gusanga atari byiza gusa ahubwo ushobora no kuba warakoze amabi cyangwa ibibi kugira ngo utere imbere cyangwa ugere ku byiza wagezeho kuri uyu munsi wabikoze ubyishimiye ubona bizakugeza aheza ariko umutima uhora ugucira urubanza umutima uhora ukubaza impamvu wabikoze uyu nguyu ni umwanya wo kubitekerezaho ugatekereza ku bikorwa ibyo aribyo byose utakwishimira ko wakorerwa nawe ndetse utakwishimira kumva ko bakuvugaho uyu munsi ntuzongere kurangwa nabyo uyu munsi ntuzongere kugaragara ubikora kandi uzi neza ko uzabyicuza niba hari ibyo wakoze muhahise iganeza uburyo bwo kubyakira rimwe na rimwe werekane ko ntacyo bigutwaye kubera ko ari bwo buryo bwiza bwo gutandukana n'urubwa muri rubanda nibura uzibabarire ku giti cyawe nta ubonye umubabaro wawe cyangwa ngo abone uteye ipfunwe n'ibyo wakoze nubwo byaba ari bibi bwose uyu munsi sinkwifuriza gukora ibibi ariko hari ibyo wakoze bishobora kuba atari byiza ku buryo uwabikwibutsa byagutera gufata icyemezo kitari cyiza kubera ko bamenye ibyawe byose ariko igakubyakira hanyuma bigufashe no gutekereza uburyo bwiza utazongera kurangwa n'ibibi cyangwa n'ibikorwa bitari byiza uherereye uyu munsi no mu gihe cyawe cyahazaza niba ushaka gutera imbere mu guhamya intego z'icyerekezo mu buzima bwawe tekereza neza mu buryo wakira ibyo bakuvugaho nubwo bitagushimisha kuba bizwi na rubanda ariko ntuzerekane intege nkeya zawe mu bibi bikuvugwaho ibyo aribyo byose ndetse n'ibitari byo irinde kuzicuza uhereye uyu munsi bitewe n'ibikorwa urimo gukora uyu munsi Cafe Energy ni ikiganiro ukurikira guhera kwa mbere w'icyumweru kugera kwa gatanu w'icyumweru guhera saa 12 n'iminota 30 za mu gitondo kugera saa moya za mu gitondo njyewe nitwa Olivier Nkurunziza ndakwifuriza ibihe byiza Cafe Energy ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Cafe Energy yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Cafe Energy.